mucikwe na filme zisobanuye kuri Goodrich TV. Ntabwo tuzi impamvu turi hano, umva amagambo. Buri munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu saa 12 z'umugoroba. Aracyari sayego wanyu mwaka nikomeje no gukunda. Bivuze ngo Mohani rwose ashobora kwangiza azaza w'umukobwa wanjye bitewe rwose n'imyanzuro ya Guniguni. Guniguni ngomba gushyingiranwa nawe. Yo. Hey. Sinzi katurore. Buri zindagi shadi ka intezar kar. Damini ategeje rwose ko dushyingiranwa ubuzima bwe bwose. Rero ejo hashize rwose nawe musezeranyije. DC papa nawe yakundaga umwana byakataraboneka. Ariko nanone guhuza byari byaranze. Hano dore ngo intambara irarota. Atudahari ntacyo naba ndicyo ni amagambo ya karirimbo. Ngize iyi migenzo ya nyuma wakwamamaza kandi kuri izi filime, hamagara 0782 5621.